Komeri mana masina none. Niba yaraguhaye ibiganza bibiri komera masina tabitwaye. Zaburi nshya. Apa?
agarutse muri ya ndirimbo ngo Yesu niwe umara inyota nkawune amasi amasi amasi
hai ibiganza bibiri Yesu ni umani nota Yuzamure yumbikane Atanga mahoro ni miza Atuma tuma nani chuti Ngoza atuga sangari sawa Ngongwichi Yesu ni umani nota Atanga mahoro ni miza Atuma tuma nani chuti Ngoza atuga sangari sawa Ibi oja benje vikabishe Uhunga banyu mutekano Ibi oja benje vikabishe Kutwaru uzima bawanu Bigira ngobi nga ide wota Ahunga nitaka musayo Ibi oja benje vikabishe Uhunga banyu mutekano wabanu Nongere mbabazi kanyangi mari nyota hehe Umuti chama muri ture Yobyani mamrai bavuga Ahubwo ko bitesha umute Kanyangi mari nyota hehe Umuti chama muri ture Yobyani mamrai bavuga Ahubwo ko bitesha umute Ahubwo Yesu watwe Yesu ni umari nyota Atanga mahoro ni miza Atuma tuma nani chuti Ngoza atuga sangari sawa Yesu ni umari nyota Atanga mahoro ni miza Atuma tuma nani chuti Ngoza atuga sangari sawa Wongera mukomera amashi Yesu nta kibazo Yesu wacu ni mwiza Uwani mwela hinduka nabi Imushira muri swi ndahanyirika Imukura mutuba hirabwiye Waru mugabo akabikigwari Imutera umutima mubihi Agarama no gukora amarorerwa Gukubita no gukomeretsa Nadinya rushinga maso Nadinya kwica ntakiza te Ye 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 Natera mbere yarashize Kandi uko ibyo nabizera giriko Kenshi yibera muri Teresa Yesu ni umari nyota Yabibwiye umusamariya kazi Yohana kane cumi na gatatu kugeza kuri cumi na kane yamubwiye kuki yaramubwiye ngo makuru aya mazi yanyu azongera kugira inyota ari kunywa amazi nzamuha azongera kugira inyota iteka ryose burya rero nta ntwari mu biyobyabwenge kuko ntabwo yashobora urugamba Kani namu kama mbiyo pia bienye Uko namu ya shoboru rugo Ukiyu bienye kama sepu yoga Namu rongo musima uwa bujifiti Yesu niwe Yesu ni umari nyota Atanga mahoro ni miza Atanga mahoro ni miza Atuma tuma nani shuti Yesu Atuma tuma nani shuti Ngoza chuka sangari sawa Ngoza chuka sangari sawa Yesu niwe Hatari. Achira mikrofoni. Ariko ubutumwa
uyu munsi bwa bagezeho bwa tugezeho muri rusange abahanzi abayobozi b'amatorero abapasiteri batandukanye batugejejeho ubutumwa bwiza ariko mbere na mbere ndabanza gushimira abateguye iki gikorwa kigiterane kigamije kurwanya ibiyobyabwenge ndabashimiye cyane kandi nabitabiriye kuza gukurikira ubutumwa bw'uyu munsi namwe mwakoze cyane nagira ngo nubundi nta gishyashya ngiye kubabwira ahangaha uretse gusubira mu byavugiwe ahangaha kugira ngo twongere tubishimangire muri make nagira ngo mbagezeho ikiganiro ubukangurambaga kugira ngo dukomeze kurwanya ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge insanganyamatsiko iragira iti ikiganiro cyo gukumira no kurwanya ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge ikwirakwizwa n'icuruzwa ry'ibiyobyabwenge mu Rwanda ibiyobyabwenge mwese murabizi ibiyobyabwenge ni ikintu cyose iyo cyinjiye mu mubiri w'umuntu gihindura ubushobozi bwe bwo gutekereza gufata ibyemezo ndetse bikanahindura imikorere y'umubiri we bikamugiraho ingaruka yo kuyobya ubwenge bwe ku buryo atakibasha kwiyobora agasigara ameze nk'umusazi mu byo akora mu byo avuga bikamugiraho ingaruka zikomeye mu buzima bwe nk'uko mubizi rero Minisiteri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga mu isakazabumenyi ifatanyije n'abandi bafatanyabikorwa yagiye iteza imbere ibikorwa bigamije kurwanya no guca burundu ibiyobyabwenge mu Rwanda ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge ibinyobwa bitemewe n'amategeko ndetse n'itabi cyane cyane kutarageza ku myaka y'ubukure bibangamiye igihugu cyacu ibiyobyabwenge bibangamira umutekano ubwisanzure bw'abaturage kandi bikaba intandaro y'ubwicanyi n'ibindi bibazo byinshi bishingiye ku buzima byongeye kandi ibiyobyabwenge bigabanya amahirwe y'abaturage mu mizamukire y'iterambere bimwe mu biyobyabwenge bikunze gukoreshwa mu Rwanda harimo ibiyobyabwenge bitandukanye bahoze babivuga ahangaha bavugamo urumogi bavugamo za kanyanga bavugamo byitwa za marijuana ibangi ganja itabi ko ku mugongo w'ingona nk'uko Pastor Theogene yabivugaga bisubiramo ngira ngo amoko y'ibiyobyabwenge ni menshi ntabwo dushobora kuyavuga ngo tuyarangize uburyo buzwi cyane cyane urumogi rukoreshwamo ni ukuruzingira mu rupapuro rukanyobwa nk'abanywa isegereti abandi ndetse barushyira mu byo kurya uwarunyoye agira amahane cyane babivuze amahane aba ari menshi abasinzira ahorana isesemi aranuka cyane kanyanga ni ikiyobyabwenge gisa nk'amazi mwese murabizi kikaba gikorwa mu nzoga zishaje cyangwa mu bisigazwa by'umushongi w'ibisheke kenshi kanyanga ituruka mu bihugu duhana imbibi ni imwe mu nzoga zikunze kwangiza abantu iyo bazinyoye bikabaviramo ubumuga bitewe n'ubukana bw'ubumara kanyanga iba ifite abenshi itwika igifu bikabaviramo urupfu abandi ibica amaso bagahuma cyangwa bakaziba amatwi burundu n'ubundi bumuga butandukanye ibindi
iyo byabwenge bitandukanye birimo za muri ture bareteta arimo za nyirantare yewe muntu n'izindi zitandukanye izi zikorwa mu ruvange rw'ibintu bitandukanye birimo amatafari ahiye ifumbire bita NPK itabi isukari umusemburo usanzwe n'ibindi akabamo na kore nayo ikoreshwa mu gusana inkweto umwuka wayo bakawunywa urasindisha bakayinywa bayinyunyuza impamvu zitera ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge nagira ngo tuvuge ku ngaruka yabyo ingaruka uko ikoreshwa n'ibi ingaruka ku ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge ingaruka zagiye zivugwa zisubirwamo ni nyinshi nubwo ngiye kongera kuzisubiramo ni ukugira ngo twongere twibukiranye ingaruka ya mbere ku biyobyabwenge ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge rigira ingaruka ku mubiri ku buzima mu mutwe ku buzima bwo mu mutwe ku mibanire n'abandi ndetse no ku murimo cyangwa umwuga umuntu yari asanzwe akora izindi ngaruka ziba kuri ejo hazaza h'umuntu hiyongeraho kandi ingaruka zijyanye no guhanwa n'amategeko yabibabwiye Pasteur Theogene ababwira ngo iyo bagufatanye buri imwe ngo ni 25 ibyo yavuze ni ukuri kuri gufatana waba urinywa imyaka 25 kugufata uricuruza ni burundu ni ugufungwa burundu muri make rero ibi biyobyabwenge ntabwo dukwiye ababikoresha twabonye impanuro zitandukanye twahawe n'abahanzi twahawe n'abapasiteri n'abandi batandukanye ntabwo dukwiye twari dukwiye kuva ngaha uzi ko abikoresha akagenda agahita abishyira ahantu bitazongera kugaragara ukundi ingaruka ku mubiri mu gutwara mu ndwara z'umubiri twavuga nk'uburwayi bw'umwijima ubw'umutima ubwonko ndetse n'ubumuga bushobora kubikomokaho hari kandi uburwayi bw'urwungano ngogozi indwara z'ubuhumekero kanseri gutakaza ubushobozi bw'umubiri bwo kurwanya indwara nka sida n'ibindi gufungwa kugira ubumuga budakira kudindiza igihugu umutekano muke ubukene kutiga neza ku rubyiruko ingaruka ni nyinshi wenda twavuga izo ngizo kuko wanyoye urumogi cyangwa urukoresha agira ingaruka nyinshi turababona aho tuba tugenda hose aho tunyura hose tuba tubibona niyo utamuzi ko ari unywa iyo umubonye urabibona yuko rwamuzengereje imyitwarire ye mu bandi uba ubona yuko iteje ikibazo ingamba rero dukwiye gufata ingamba twavuga ingamba zafashwe mu gukumira ibiyobyabwenge urubyiruko mu mashuri gushyiraho ibikorwa byinshi bifasha mu kurwanya ibiyobyabwenge n'imyitwarire mibi muri rusange gushyiraho anti-drug clubs mu bigo binyuranye bya leta bitegamiye kuri leta mu mashuri yisumbuye na za kaminuza hagashyirwaho uburyo buhoraho kandi busobanutse bwo guhuza no gukurikirana imikorere y'izindi club gushyiraho imikino n'imyidagaduro itandukanye urugamba rero rwo kurwanya ibiyobyabwenge rukorwa n'abantu batandukanye n'abarezi nabo ubwabo babigiramo uruhare harimo kwigisha uburyo buhoraho ububi bw'ibiyobyabwenge mu rubyiruko
guko kubahiriza no gukurikiza gahunda z'igihugu zo kurwanya ibiyobyabwenge ari byo n'ibingi n'uyu gahunda iba yateguwe amatorero torero rya DPR dushima cyane ku gikorwa nk'iki ngiki iba yatekereje kugira ngo ibashe gufasha abanyarwanda mu gikorwa nk'iki ku munsi nk'uyu nguyu wo kurwanya ibiyobyabwenge wo kurwanya n'inda zitateganijwe harimo gukurikirana abanyeshuri buri munsi no kumenya ibibazo byabo ababyeyi nabo kandi bagomba kugiramo uruhare rwo gukumira kugira ngo babashe gufasha abana babo mu gukumira gukoresha ibiyobyabwenge harimo kumenyesha ko no kwigisha abana ububi bw'ibiyobyabwenge hakiri kare kwita ku bana mu rugo no kumenya icyo batekereza ku biyobyabwenge ni naho kandi natwe by'umwihariko nka polisi tugenda dukomeza gushyiraho ingamba zitandukanye mu ngamba harimo kwigisha ku buryo buhoraho ibijyanye n'ibiyobyabwenge dushimira abayobozi batekereje kuduha umwanya wo kugira ngo tuze tubagezeho ubutumwa abayobozi ba DPR turabashimira cyane harimo kongera imbaraga mu bufatanye n'abaturage abaturage tuba dukeneye gufatanya namwe mu buryo bwo kugira ngo turwanye ibiyobyabwenge ubufatanye bwanyu buba bukenewe muduha amakuru amakuru muduha nayo ni mu ngamba aradufasha kugira ngo dukumire gufatanya n'izindi nzego zitandukanye za leta na societe civile turafatanya ni murabibona ko n'inzego zitandukanye abayobozi bacu b'akarere ab'imirenge bose tuba turi kumwe nk'uko dukorana umunsi ku wundi gukaza umurego wo gusaka no kwica amayira y'ibiyobyabwenge bicamo ibyo turabikora ariko ku bufatanye n'abaturage ku makuru tugenda duhabwa n'abaturage dushima cyane tugenda tubifata duhagarika ayo mayira tunabasaba gukomeza ubufatanye kugira ngo dukomeze gukumira gukaza umurego nari maze kubivuga hanyuma polisi rero ntabwo yishimira abahanwa ahubwo igerageza gukumira icyaha kitaraba iyo tumenye amakuru tugakumira mbere y'igihe ahanini nibyo tuba dukeneye iyo tuje nk'ahangaha n'ubu ngubu tukabivugira ahangaha abayobozi b'amatorero mesaje zitandukanye zatangiye waga ngaha turahamya ko benshi bari buve hano bakijijwe benshi barava hano kubera ko barutwitserwa rushobora kwangiza n'abandi ngira ngo barava hano baruta ahantu habi cyane ahantu habi tutazongera gukoreshwa mu rwego rwo gukumira ibyaha bitaraba polisi n'ubundi ikora ibikorwa bimwe na bimwe bigamije kuburizamo icyaha bitarakorwa no gushishikariza abafite uwo mugambi kubireka turabashishikarije rero kureka ibyo bikorwa by'ibiyobyabwenge baba babinywa baba bicuruza baba bashora abana kubicuruza turagira ngo tubahe mesaje y'uko guhera ku butumwa babonye uyu munsi bakwiye kubihagarika ibiyobyabwenge ni bibi cyane babivuze uburyo bitera ingaruka zitandukanye ibyaha bitandukanye urakinywa kikaguhindura umusazi ariho umuhanzi Silas yavugaga yuko hazamo no gukubita no gukomeretsa uko umaze kubinywa byaguhinduye umusazi niko bigenda bigushora gukora ibindi byaha n'ubundi bihanwa n'amategeko turasaba rero yuko nk'uko mwitabiriye iteraniro mesaje mujyana mushyira n'abandi batari aha ngaha nuko ibiyobyabwenge ari bibi byangiza ubuzima kandi
bihungabanya umutekano n'umudendezo w'igihugu. Iyo wanyoye ibiyobyabwenge nibwo utekereza gukora ibindi byaha bitandukanye, harimo ibyaha byo gusambanya abana, harimo n'ibindi byaha byo kwijandika, ugasanga umukobwa arijandika mu buraya agatwara inda atateguye, aribwo bitangira kumugiraho ingaruka. Umuhanzi Theogene yabivuze avuga uburyo ahanini icyaha cy'ibiyobyabwenge yuko gihanwa bikomeye, gihanwa n'amategeko. Twagira ngo rero mujyane ubutumwa bw'uko tutazabyemera yuko abantu bakomeza gukwirakwira ibiyobyabwenge mu Banyarwanda, kandi tubasaba kuduha amakuru. Murabizi nk'uko ari siroga ivuga ngo dukumire icyaha kitaraba, dutangira amakuru ku gihe. Dukumire icyaha kitaraba, tutangira amakuru ku gihe kandi vuba. Turabasaba rero kuduha amakuru vuba, nanaboneraho umwanya ku mahirwe tugize yo kubabona aha ngaha. Ndagira ngo nsoze mbaha nimero yacu ya polisi kugira ngo tuzajye kuri ya makuru tuzabona vuba, natwe tuzajye tubasha gukumira vuba icyaha kitaraba. Nabasaba yuko mwarebaho mwandika aba nimero kugira ngo nsoze mbahaye nimero: 0782 3111 nanone 83, 0782 3111 83. Iyo ni nimero yanjye nk'ukuriye polisi muri kano karere. Mesaje nungezaho amakuru ni ibanga, tuzabasha gukumira icyo cyaha kitaraba. Nagira ngo mbashimire nyakubahwa meya, nyakubahwa bashumba muri aha ngaha. Tubashimiye umwanya mwaduhaye wo kugira ngo dutange ubu butumwa. Tushimiye abaturage bari aha, abakristu bari aha ngaha. Mwese turabashimiye kuba mwaduteze amatwi. Turagira ngo mukomeze mwiringire umutekano, mutugezaho amakuru vuba. Murakoze cyane. Arakoze nyakubahwa DPC kutugezaho ubu butumwa, kandi ni ubutumwa budufitiye umumaro, ni ubutumwa butukangurira kugira ngo tubashe kugira ubuzima bwiza, tubeho neza. Icyo ngicyo nicyo abayobozi bacu batwifuriza. Nagira ngo nongere mbibutse yuko hari uburyo bwateguwe kugira ngo tugumye kurwanya iki cyorezo cya COVID-19. Hari ahantu bateguye umuntu waba yaramaze kwikingiza urukingo rwa mbere cyangwa urwa kabiri, cyangwa akaba yaramaze gukingirwa ebyiri ariko atarakingirwa urwa gatatu. Turabasaba yuko mwatambuka mwagize amahirwe. Ubuyobozi bwacu buba butuzirikana, budutekerezaho, bushaka uburyo twagira ubuzima bwiza. Ayo mahirwe ntabwo dukwiye kuyapfusha ubusa. Niyo mpamvu twasabaga yuko umuntu utararageza kwikingiza inkingo eshatu yajya inyuma y'iyi tente, arahabona iyindi tente ntoya, agende yikingize. Kandi ni twebwe ubwacu bifitiye umumaro. Nagira ngo rero iryo tangazo ndibagezeho ababa batararangiza kwikingiza, mugende namwe babaha iyo serivisi. Imana ibahe umugisha. Nagira ngo twakire nyakubahwa meya wacu wa karere ka Kamonyi, aze nawe atugezeho ubutumwa yaduteguriye. Nagira ngo tumwakire kandi rwose tubyishimiye. Imana ibahe umugisha. Nyakubahwa umuyobozi wa polisi mu karere ka Kamonyi, banyakubahwa bashumba turi kumwe hano mu giterane, nyakubahwa umuyobozi w'umurenge wa Runda, banyakubahwa mwese muri hano mu nzego zitandukanye, abakristu, nshuti, bavandimwe, baturage ba Kamonyi, by'umwihariko abo muri uyu murenge wa Runda,
nagira ngo nongere mfate umwanya nongere mbasuhuze cyane basuhuze kandi mbabwira ngo kuba twabonetse muri iki giterane twatumiwemo n'itorero rya ADPR ku rwego rw'akarere tukibona ubutumire twabwakiriye neza twarabwishimiye ndetse muri byo twabonye ko ari igiterane cyateguwe ku bufatanye n'umurenge wa Runda twagira ngo tubashimire cyane kuba mwaratekereje igiterane nk'iki gituma abantu bashobora kuva mu biyobyabwenge kandi nk'uko twabibonye twabonye ku musaruro wamaze kuboneka twe turabona ko intego y'igiterane cy'uyu munsi yabashije kugerwaho nagira ngo rero byo bintu tubyishimire ngira ngo uyu niwo murongo mwiza igihugu cyacu kiyemeje nuko inzego zose zikorera hamwe kugira ngo tubashe kugera ku ntego igihugu cyacu cyifuza nuko buri wese buri muturarwanda buri wese mu rwego rwe abasha gushyiraho umusanzu we ibi rero biratwereka yuko ubufatanye n'amadini ni kimwe mu bintu bizatuma tubasha kugera ku ntego zacu dushimire rero cyane nk'uko nabikomojeho itorero rya ADPR turabizi ko mukora byinshi bitandukanye tugenda tubibona ya mu bitangazamakuru ndetse n'ibyo tubonesha amaso yacu ndakubaha mushumba bashumba mwese muri hano imbaraga mukoresha kugira ngo mubashe kubwiriza abantu bave mu byaha ibyo turabashimira cyane kuko twe ku rwego rw'ubuyobozi iyo abantu bavuye mu byaha biradufasha kuko ntago twongera kubona abanywe ibiyobyabwenge ntago twongera kubona abiyandarika abatuma umutekano ubasha kugorana ibyo rero iyo tubonye abafatanyabikorwa babidufasha nk'uko nguko bateguye igiterane biradushimisha cyane kandi nk'uko nabivuze iki nicyo giterane hari gishobora kuba kibereye hano nyuma yo kubona kugabanuka kw'iki cyorezo cya COVID-19 turizera ko n'ubundi icyerekezo murimo muzakomeza no gutegura ibindi biterane twe rero nko ku rwego rw'akarere twagira ngo tubizeze ubufatanye busesuye ko n'ikindi gihe muzadutumira tuzaza ndetse n'igihe mutadutumiye tukumva amajwi meza y'indirimbo y'ubutumwa y'ubuhamya butandukanye nituba turimo tunatambuka hano turabizeza ko tuzahagarara tukaza tukumva ubutumwa bwiza nahoze ndimo kuvugana n'umuyobozi w'umurenge wa Runda mubazane se aba bantu bose sanswe batumiye inama baraza ambwira ko badashobora kuza yambwiye ko atajya atumira inama rwose ngo abone abantu bangana gutya tugira ibikorwa bitandukanye birimo inteko z'abaturage ku munsi wo kwa kabiri nyuma ya saa sita ariko hirya no hino tubiteguye ntago tubasha kubona abantu bangana gutya ibi rero ni ibigaragaza ko iyo hariho ubufatanye n'amadini n'amatorero bafite intwaro ikomeye bakoresha intwaro ngira ngo abaje hano ntabwo ari ugutinya ko ahari bazajya mu muriro nk'uko byigishwa baje hano kubera amajwi meza bumviye hano baje hano kubera ko bari biteze ibintu mubabwira bishingiye ku ijambo ry'Imana bituma baza kururuka umutima ngira ngo niyo mpamvu baje rero biterane nk'ibi muzakomeze mubitegure nashimwe kandi intego y'iki giterane ijyanye no gushishikariza abantu kureka ibiyobyabwenge twagira ngo tubabwire ko kimwe mu bibazo dufite cyane cyane muri aka gace turimo harimo ikibazo cy'ibiyobyabwenge ariko turashima cyane ko ngira ngo uriya mubare w'abihanye
bigiye kuduha umusaruro kubona ko abenshi batazabyongera. Icyo cyatukoze ku mutima nk'ubuyobozi tubona ko dukomeza natwe gushyiramo imbaraga kugira ngo twese dufatanyije kugira ngo bariya bateye intambwe yo kureka ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi bitandukanye bazakomeza gukomeza muri uwo murongo mwiza. Kandi birumvikana ko uwo murongo niba ukomeza uzatugeza ku cyerekezo igihugu cyacu cyihaye, kuko dufite urugamba turimo rw'iterambere rusaba ko abantu bose babigiramo uruhare. Kimwe rero mu bibazo twari dufite tubona ko kirimo kigenda kibonerwa umuti kubera babashije kwihana, ni ikibazo cy'uko iterambere ritakunda urubyiruko rwacu abafite imbaraga bakomeza kwishora mu biyobyabwenge. Wangweye ibiyobyabwenge ntago wabasha gutekereza iterambere ry'urugo rwawe, iterambere ry'igihugu cyacu. Byo rero bituma haboneka amakimbirane mu ngo, icyo kikaba ari ikibazo gishobora kuba cyaba giterwa n'abanyweye ibiyobyabwenge. Ariko uyu munsi ubwo tubona ko abumvishije ijambo rivugiwe hano bagiye kutubera intumwa bakabwira n'abandi yuko Imana ishaka ko abantu bareka ibiyobyabwenge kugira ngo bazabashe kubona bazabashe kujya mu ijuru. Ariko natwe kandi nk'ubuyobozi turifuza ko abantu babireka kugira ngo batekereze icyatuma